ikiri Fridausi na Ndimbati ereka ibintu biratureba n'ibindi ariko rero reka nkubwire reka tujye tubivugaho ja none se reka nkubaze nkubwire ikintu aba bantu wibuka yuko atari bo bareba ibiganiro bonyine byabo birebwa n'imbaga nyamwinshi ariko nkibaza nk'umwana w'imyaka ibi biganiro bya Fridausi na Ndimbati byigisha icy'abanyarwanda umva hano rero ariko ntabwo unyurwa Fridausi ntunyurwa wivugiye ko na wanambwiye ngo ukuremo inda wowe narangiza nkakwangira hanyuma nakwangiye ibintu hari igihe uvuga ibintu ukagira ngo ntago wibuka ko wabivuze ibi byose biraterwa n'uwo mugabo uwo mugabo ataraza mu buzima bwawe umugabo atarakwinjira ndunze ko ari ukukwinjira kuko ni wowe umutunze kuko murimo murarira ku izina ryanjye nongere mbikubwire uzareka kuvuga izina rya Ndimbati ureye ko mubaho harazana ubukontenti bw'amafuti akaza akakwibarishwa turabiyobese ko mubana birazwi uwo ni umugabo wawe warangiza ukajya ku ruhande ukabyiyerurutsa nawe akiyerurutsa wa mugabo we rero nkubwire wa mugabo we akananiye umusore ugira utizana nkurushe ugira utizana ndore urimo ubwira ejo ashobora kuguhinduka nawe abana wageze n'ubwo uzubantera iwanjye nongere mbisubiremo ubakiri iwanjye ntabwo wari ubataye kuko wari ubazanye iwabo wari ubazanye kwa se ariko kubera indonke wabonaga n'inda mbi ufite no kugira ngo usebanye abana uraza urongera urabajyana tubatema aba bantu kanze nkumvishe na Fridausi icyo avuga Fridausi nawe reka twumve nawe aragira ati kugira ngo tutaza kuvuga ngo reka nze mbate tutaza kuvuga ngo aha hantu hari umuntu turi kurengera nawe aragira ati icyo dupfa ni iki ngiki uri kubisoma se cyangwa ugiye kubitwumvisha banza wumve nawe aravuga ati papa nde papa twin ibyabaye byarabaye byararangiye icyo byasigiye ndakize n'igikomere mfite gukomeza kukinzokereza mbabarira ibyo bintu bisubizaho bikwiye nimba udufashe ariko nta kiguzi uri kunsa arambwira ngo ntabwo nabyibagiwe arambwira ngo impuhwe z'umwana zituruka mu maguru ya nyina ahubwo ati niba ariho zituruka ejo ngizo ntabwo rwose abana banjye wanazibagirira ati impuhwe z'umwana zituruka mu maguru ya nyina ariko se tuzamenya ari indi urimo kure reka tubatema aba bantu tuzamenya ari indi urimo kure Ndimbati afite ikibazo cy'uko umukobwa yasanze undi muhungu ndetse niba mwabyumvise mu magambo ndabyumvise ikindi ngo yataye abana ngo aragaruka arabafata abana bari baje iwabo Ndimbati nimba z'ibyabaye yaretse uyu mukobwa akajya mu buzima bwe nimba koko uyu muntu yongeye kumubwira ngo akome ngo akoreho ngo mpanumve namba reka rero mbabwire aba bantu bari gushaka gushyushya imitwe y'abanyarwanda Ndimbati aracyashaka naba ariko batisize ariko bibuke ko bafite abana nibo bari guhemukira reka rero uzi ko ibi bigambo muri kuvuga abazabifesinga n'izi mpanga zanyu umugore ati yarambwiye ngo nongere muhe undi ati yakuyemo inda uravuga ngo yakuyemo inda yihe ziriya z'impanga iki kibazo cyabaye ukaburana ukanagitsinda ushize impumu yibagirwa icyamwirukansaga ariko Ndimba ibi bintu by'uko uriya mwa uwo mukobwa yakubwiye ko ashaka gukuramo inda ukabyanga ubu ntago wari kuba warabivuze muri cya gihe byari bishyushyera yegura ikindi Ndimbati yakubashe umugore we arirwa aterana amagambo n'aka kana none wasigaye afatanya n'umugore we Ndimbati akavuga umugore akaza agasubiza Ndimbati akavuga umugore ndumva barabonye content ariko ikibazo uyu ni content hari abavuga ati nyamara Ndimbati ukunda Fridausi
ukaba wifuza ko na wundi muhungu. None se ntago wumva nyene ko ari kumwirukaho aracyamushaka hiki. Wowe umuntu uzamutera inda ni yumva tanyuzwe wongera umukurikirane nagira nabandi yikundira ngo bakiri batoya ni bato nyine. Urashaje, ushaje sigaho. Ako ndimba taravuga ati ngiye sinzongera gutanga indezo kubera yuko nimbo bana agomba kuyitanga kuko abana nabe saburi ya musore. None se niba abana n'undi musore byo bihuriye he? Nta hantu bihuriye. Sinzongera gutanga indezo. Ahubwo agomba kuyitanga. Ati naba ndi gutera inkunga urugo rwa Fridaus n'undi muntu babana. Imyaka 7 ntiragera ngo babe bamwe. Yo ntago bimureba ariko. Ibyo ntibimureba. Yo tureba nuko imyaka y'abana itaragera ngo wenda batunge abafate. Icyo tureba nicyo agomba gukora. Ese ubwo iyo ndezo ni yangahera ariko abantu mu bakwari ko 10 batanga buri kwezi. Ni bya 10,000 batanga buri kwezi. Cyangwa nabyo ntabitange. Ngo noneho ntacyo uzongera gufasha abana. Bandese na buriya mugabo. Aragira ati ikibazo ufite ndakizi. Ati nagize Imana ndagicika. Ati waransabye. Ati waransabye. Ariko nta foto ntacyo. Ariko ngo umudiho w'abantu uva mwita numuki ngo umudiho uva mwita ko nibiki bigendanye n'abana ngo nimba ngari ibyishimo by'abana biva mu maguru ibyishimo by'abana biva mu maguru y'abanyina ni ukuvuga ngo kugira ngo ashimishe abana nyina nuko abanza nuko abanza gushimisha se ntabwo mu byumva se ibyishimo by'abana biva mu maguru y'abanyina ni ukuvuga ngo shimisha ndimbati mu maguru yawe nawe ashimisha abana nawe ashimisha abana ubwo iyo club iba mu maguru ya Fridaus ni oya se karab bavuza amaguru ya nyina amaguru kwa nyine na amaguru ya Fridaus harimo muzi Fridaus kwa ndimbati ahubwo ndimbati aracyashaka kubyina ama piano ku maguru y'uriya mukobwa urandimbati asigaye abona cya Fridaus akabona kiratwika gumana no mukecuru kakubwa no muru Kunumvishe mukecuru aba yibereye mu bimina yimere ya tatiye. Mukecuru ari mu bimina. Yiruka. Yiruka. Agira atya gateba ashyira hejuru agira atya ajya ku kimina ati ndatanga saa 8. Undi nawe ari kuri mikoro. Murashaka kuzuba mukino ku izina ryonjo. Narakubwiye ngo kugahongo kakwiruka inyuma karamaze. Kandi we. Umukobwa nabo rero ni bushari. Ni bushari yakuyeho. Ubu noneho ngagiye kujya batamo agiye kohereza noneho umukanya agiye gusohora ikiganiro cy'amaudio aravuga ati si wewe wabivuze ati ngiye gusohora amaudio uri kunsaba ariko umusaba ye baba werahira ayo rero niyo nkeneye ayo nasohoka nanjye muyampe ndayashaka cyandi mbati kiramamagara cyane oya kiramugigira kiri kongera ati ngo kiramugigira ngo kiramureba ngo akabona ngo yewe ngo akugahunguka kuri imbere niko kari kubikora byose Kumara nari kujya mu mudiho amatako Kumara nari Ariko ndimbati Oya ndimbati ari kwicara akavuga ati Ari ahantu Ubona hari ukuntu mu ndirimbo yaririmbye Ngo harimo fagitire Ubu ndimbati nawe arareba akavuga ati kari agatipe niko kari gusinya Ngo arareba Fridaus akajya nkubona ukuntu aza kuri kamera yiteye ikirungo Ngo amata yaraje ngo YouTube isigaye imuhemba Akamureba akareba ngo ngiyomungasha ngiyomungaka ngo ntubona ngo ejo bizahinduka ndimbati yamenye ko usize ngo usize ikiri umwirukansa ushize impumu yibagirwa icyamwirukansaga yavuye inyuma y'uyu mukobwa akajya ahurira nawe kumuhindezo ikigaragara ndimbati nawe nta mafaranga ari gushaka gutanga guhuriya mukobwa aragira ati miliyoni zanjye zigeze muri esheshatu zakugiyeho ewe miliyoni esheshatu tujye muri MTN ariko mba mbona rero umwe muri ariko nimba yarazitanze yazihaga Fridaus cyangwa yazihaga ngo zitunge abana ngo zitunge abana adafite bariya abana be uzi ndimbati ikintu ari kuvugira ari kuvuga ati uyu mukobwa ari kubyuka ntabwo ndimbati afite ikibazo cy'abana ntabwo afite ikibazo cy'abana afite ikibazo cy'umutwe akunda Fridaus ahubwo uyu mugore mukuru abyumva ate cyangwa aba yibereye mu bimina ari na registre arimo arabaza watanze ejo ako byo mwana uze gutanga amafaranga umuntu akakurerera abana akarerana nyina wabo bana kiba ari ikibazo ariko rero nanone reka mbabwire hari akantu mutazi nanone ndimbati tumwumve tumwumve gute uzi ko ubuze kuri butanga indezo urumva hakaba hari agasore kari buze kujya kugutaho bamaze kurya ku mafaranga batanze bakajya kuryama kuko ni ukurira ku mwana ni ukuvuga ngo ndimbati ajya amatekereza
inote yohereje ziri kurya abana yego abana yego ariko nibamara gukira na wa mwana urya undi Sisi ni vivi ni muri kubyumva ndimba tujye wagahinda afite ndakunda yata karumvika kuko aragira ati indezo ndayitanga ariko abana ntago ariko bari bugirikisha na kwijana azayitanga se ntazayitanga azayitanga kuko bajya no kumurekura nabyo barabimutegeze ariko rera gahinda nyine yifite aravagati ngo waraje utabana impamba abatakagaruka kabatora nuko aziko basizaho ntandezo yakongera kubona cyangwa se leta nibikora icyo oya ariko nani nuri ya mugore we ni umubyeyi abandi bamuhe umubyeyi yajya bagiraho uburenganzira ni hahandi Firdaus yamuha abana tamuha abana ntandezo yamuha nayo yamuha ariko ndimba ati buriya zicyo ikiri kwa Firdaus uya hari gushye buriya zimeza nonese niwumva ko yavuze kubaho kw'abana cyangwa ibyishimo by'abana biva mu maguru ya nyina ubwo yavuze ati iyi mbwa shahu cye nta kintu bari kumpangira hara bari gusesera basesera bongera basosorokamo boherereza amafaranga yanjye sha aka gahinda oya gahinda nakajya kajya kica kagira mubi ariko uyu mugabo nawe yabisariyemo sha nukuri kandi birakwiye yabisariyemo rwose ariko ubaraza kurara adasinziriye ngo umugore wanjye bari kumujya mu matako buriya noneho kereka bamwemeje neza bakamwoherereza wenda nk'aka video cyangwa nk'aka audio ya uyu ya itereka muri ya urareba ya mazu babamo ameze nka etage za etage babahaye yamanuka ku yanyuma akavuga ati sha oya ariko nk'umugore wabyibaza ati njyewe ndi nk'uwe nahita avuga ntari kuracyashaka iki inyuma y'uyu mukobwa ako kantu kinamubibaza ati ntuzongere kunukira umugore uramushyira ahubwo uri gutukisha umugore ngeze no kubona ahubwo umugore wa ndimba atarimo aravuga ngo Firdaus umugabo wanjye ahubwo wa mugore warebye umugabo wawe ko atari we kigera aho rero kuza kuvuga ngo akantu nyine yego bareke batuze bareke abana baba ibi byose abana nibo bazaba ba victim yabo aba bana bazakora bajye bareba iyi bati twi atende ati dore se ukuntu yangize burya papa byagenze gutya ati cyane ati yaranavuze ngo muhe ndanga akomeza ngenda ko ntayiwe ndi mama kugira ngo mubone ibyishimo uko bizaba ko muzabaho ni kuri rero abana bakura na ugasanga bari gukura bameze nk'aba nyina cyangwa basa oya ndemba ati niyi myira siga inkingi akana kagasore ngo kajye ngo ako kari kukubaza ngo ako ngo ako kakubaza ngo shango reka nkubwire ndemba ati ngo ninde se ngutabizi ko ngo ngo ari umugabo wawe ariko se ibyo wewe birakureba yaba ari umugabo we hoho kandi ndemba ati we ananaburana murabyibuka ko yavuze ati ngiye aka kana nakaguze ku muhanda ngo agaha inzoga y'umweru yitwa amarura ngo yampaye ibintu by'umweru kandi rero utu dukobwa natwe dukunda abasitari dufite udukobwa muri iyi mihanda dukunda abasitari ugasanga kimanitse ntikarageza imyaka y'ubukure ariko kashebetse kashikoye kasheze kari kwinagana.